ariko umuntu asaba Imana ko yazamuhereza ubwiza ahubwo yagufasha kubivamo. ikama no kureka n'ibyo byose nkora nanjye mbizi ko atari Hari akabazo abantu bajya babaza, urumva bajya bavuga ngo umuntu wavukiye mu idini ngo ararimenyera kugeza ubwo aba yumva hari ibintu atagitinya kubera ko kuko akenshi uba usanga abantu binjiye idini bagerageza kugira njyewe noneho nkatekereza nkavuga nti cyangwa we waryinjiye wabitekereje. Buriya mu buzima hari abantu bakunda idini, hari n'abantu binjira mu idini. Noneho hari wa muntu umuntu ukunda idini, mbanze musobanure, ni wa muntu wumva w'umufana ukuntu ugasanga ku idini ni umusinzi, ariko yagera mu muhanda aho abantu bari kuvuga ko Muhamadi ntuza inyamaswa yamutaburuye induru zikavuga, yasinze afite ibikomere, afite icupa ashaka kubita umuntu. Urumva uyu muntu ni umunyedini. Abasilamu cyangwa se bamwe mu basilamu iyo tubarebeyemo ese koko ni idini y'ukuri itugeza kwa Nyagasani? Hano rero urebeye idini y'ubusilamu mu basilamu b'uyu munsi, idini ntago yayijyamo. Murakaza neza kuri Sarah Mutoni Films. Twongeye twagarutse turi kumwe n'abantu bashyashya. Ibiganiro kacu noneho banza byakomeje ubwo tugarutse byakunze. Twakire umuvandimwe, mama wanjye muri hijab, ni mama w'abantu bose. Ubundi wowe karibu kuri Sarah Mutoni Films. Meze neza? Urakomeye? Amen. Karibu rero Kecha, karibu hano mu rugo. Mwababonye abo turi kumwe rero, twari duhuye tugira ngo tuganire, nta bibazo biri aho bituzanye aha ngaha, ni ukuganira nyine. Ni akagoroba k'ababyeyi niko nakita. Bimeze neza ariko Kecha bimeze bite? umuntu wabaye bosi wawe bwa mbere kuri iyi uyu nakubwiye ngo ni umukobwa wanjye bosi mu biki? yari afite iduka n'aramashyi. Mashallah. yatabyaye amafoto, Sibyo? Ni umumabuja mwiza cyane. sure. Muri telefone ye ntabwo nari nanditsemo ikindi ni umubyeyi ku bantu bamuzi, kuko abantu benshi baramuzi. Ni umubyeyi, uretse no kuba yari bosi wanjye, hari n'ibibazo bya famiye yabaga ari hafi. Rero kuri njyewe ni umuntu mu bantu navuze bake nahuye nabo nyuma yo kubura mama wanjye bazima, bangira umumaro mu buryo bw'ibiganiro na wari. Njyewe rero nge twahuriye muri hijab, ntabwo nari nsanzwe muzi cyane. Duhura muri hijab, bamukasitinga nka mama ariko nyine udashobotse, mama udahagaze ku idini muri hijab ariko nyine oya ndi kuvuga mama wo muri hijab, uko bamukasitinze nyine bagukasitinze nk'umuntu nyine udakomeye ku idini, ubyoroshya, yaragushyigikiye kubana n'umuhungu w'umukristo, nyine kumva yuko ntakwiriye kwibuza amahirwe. Ni ukuvuga ngo hari ahantu nari nabonye akazi barimo kunsaba gukuramo hijab, noneho papa akamubwira ati ntabwo umwana wanjye yajya gukora atambaye hijab. N'undi nawe akavuga ati ariko ako kazi gahemba ayo mafaranga nakare kazabona kahe hijab? Hari akajambo bamumenyeho ngo takuwa hahu takubiba ku mutima. Urumva nyine abantu babibona gutyo, ariko noneho nanjye ndi kuri hijab. Ariko urumva nyine ababyeyi uba wumva wacanganikiwe utazi aho uri bujye. Ubundi icyo kintu mu by'ukuri tunagihereyeho, ubona gute kuba umwana wawe w'umukobwa wabyaye ashobora kureka akazi kubera hijab?
njyewe nkanjye mu buzima busanzwe n'ubundi hijab ntabwo wenda navuga ngo nyikomeyeho cyane, ni intambara nkirwana cyane ko njyewe ntabwo navukiye mu idini ry'abasilamu, ninjiye nyuma. Numva rero mu bintu byatumye ninjira ubusilamu ntabwo harimo imyambaro, ahubwo harimo urukundo nababonanaga abo wari usanzwe yego abatumye abo narebeyeho abo nigiyeho, urukundo n'ubumwe bagiraga, icyo kintu cya mbere cyankuruye no guhoraga nibaza ni kuki abakristo bagira bibiliya imwe ariko ntibayisobanure kimwe, nkumva ari iyobokamana ritari kungera ku mutima. Noneho aho ngereyo nsanga mu basilamu, umusilamu wo mu Bushinwa, wo muri Pakisitani, mwahurira ahantu mugakora isengesho rikagenda mukanaganira bigakunda, akayobora isengesho arikurikira. Numvaga ibyo bintu ari bimwe byankuruye. So ntabwo rero imyambaro na n'uyu munsi ntabwo ngewe imyambaro nyitinda, ntabwo nyitindaho cyane, simbyigamba simbyishimira ko nyigiyemo byaba byiza, ariko ngewe ntabwo nemera yuko isilamu iri mu gitabo cya Korani irangirira ku myenda, hamwe n'uko kwikwiza ari itegeko nyine mu myemerere ya kisilamu. So rero nkurikije wenda imani umuntu aba akifite, kandi twese duhora dusaba Imana ko yayituzamurira. Ku rugero ndiho nkeka ko icyo kigeragezo kingezeho, urangiyewe njya nitonda kuko hari akantu bajya bapositinga akavuga ngo ikorosi itarakata ntuzasekere ariko wariguyemo, kuko ntago wowe uba urarigeramo nyine ngo umenye inguni yaryo, ese ndarikata muri kangahe. So hari umuntu ushobora kuba yicaye kuri iyi ntebe nicayeho kano kanya, wamubaza kino kibazo mu kubera gutinya sosiyete agasubiza, we agahita asubiza avuga ko umwana we atabyemera. Ariko njyewe hano ngenda gake avuga ngo byaterwa na situwasiyo. Ndamutse ndi muri situwasiyo yo guha umwana wanjye icyo nifuza, hari ubwo nabitsinda nkabyanga nkamubwira nti mwana wanjye yareke. Ariko hari n'ubwo icyo kigeragezo cyatuzira, kuko biri muri iyi si byose ni ibigeragezo niko njye mbifata. Hari ubwo icyo kigeragezo cyatuzira, aka kazi ariko twari turambirijeho amakiriro, nkaba natsindwa n'icyo kigeragezo, umwana akagira gute, nkamubwira nti genda ugakore, Nyagasani tuzakomeza tumusabe atuyoboreremo, aduheremo igisubizo. So rero ntabwo aka kanya njye nahita natura yuko wabyemera cyangwa utabyemera, iriya filime nari kubyemera cyangwa ntabyemera, njyanisha ibintu n'igihe ikigeragezo kinsanzemo nicyo gituma menya ngo ndinde. urumva icyo kibazo n'ubundi kirahita ndahita nimukira kuri Ketchup ni umusilamukazi, sibyo? Izi saha kenshi ushaka kumusanga nyine agaragara nk'umusilamukazi, nyine biragoranye kuba wabona nyine umeze nyine nk'umusilamukazi uvuze ati wambaye hijab ibiki n'ibiki, ntabwo uba wumva hari akantu wumve uvuga ati wumve biguteye ikibazo, wumve hari ibyo uri kwihuguza nyine. Urumva nk'umuntu wavukiye mu idini, hajya yavukiye mu idini nyine wararyize urarizi, noneho ngo nurangiza uvuga uti ese wenda wambaye uko nguko wambaye, cyangwa se wasize ibintu ku mutwe, ubwo nyine niba wasize ibyo bintu biri ku mutwe kiminizi ko utari busari, ntabwo uri busari nyine, ngo wumve ufite ipfunwe ryabyo, cyangwa se ufite ubwoba utekereze ese wenda urugero mpfuye, kuko urumva nyine ntabwo tuba tuzi umunsi, ntituba tuzi igihe ushobora gutaha ukagwa mu nzira, wenda ngo utekereze nk'ubu ngubu mpfuye byagenda gute? ibyo nkora byose, ibyo nkora nzi birinzwe mbabizi ko ari ariko no kuba ntambara sheriya nanjye ntabwo ariko nagaragara ko uri umusilamu wa nyawo, cyangwa umwana yishimira ko nambaye sheriya. Nzi ibyo nkora bitagaragarira amaso y'abantu, kuko hari n'igihe namaze hafi nk'imyaka 2 nambara sheriya ntarambara ikintu.
njyewe nkuzi bwa mbere ari ku meza ntari n'abana b'umusilamu njyewe ntabwo wajya gukuramo ntago mbere igihe ntari n'ab'umusilamu uyu nguyu buri gihe ndakunda kuba nambaye sheri ubwo ntibyaterwa no kuba umusitari oya ntabwo bivuye kuko nka mbere mw'icyo gihe mbere yaho gato nambaraga ibintu bigufi munsi y'ibyo nambara ariko umuntu atabimana ko yazamuhereza byiza ahubwo yagufasha kubivamo ikama no kureka n'ibyo byose nkora nanjye mbizi ko atari byiza hari akabazo abantu bajya babaza urumva bajya bavuga ngo umuntu wavukiye mu idini ngo ararimenyera kugeza ubwo aba yumva hari ibintu atagitinya kubera ko kuko akenshi uba usanga abantu binjiye idini bagerageza kugira njyewe noneho nkatekereza nkavuga nti cyangwa we waryinjiye wabitekereje ni amahitamo wagize noneho urangije uhitamo kandi urakuze wahise ukavuga uti reka mbewe ufite ibintu kompeyaringa ariko noneho umwana wabivukiyemo wenda akageza igihe cyo kwigenga akigenga yumva atari kubishaka aha hantu rero ukuntu ngiye mpabona kuvuga ngo yaba umwana wavukiye mu idini biterwa n'amaboko yakuriyemo umwana wavukiye mu idini agakurira mu maboko arimo idini urugo rurimo idini uwo mwana akaba afite ababyeyi hari ijambo tujya dukunda gukoresha ngo ibikabyo agasanga iryo dini ririmo igikabyo mu rugo hahandi papa wanyu atajya gusara basize muryamye hahandi mama wanyu atajya gusara atabahagurukije byanze bikunze hahandi mujye kumenya ubwenge gupfundura amaso musanga mama wanyu akubwira ngo ambara sheriya urumva byanze bikunze kuko wakuriye mu maboko arimo sheriya nyine iraba sheriya urwo rugo rushobora kuba rurimo imbaraga kuri sheriya ariko yatako wahahuna ntayihari uyu mwana wo muri urugo agakura sheriya ye ajya gusambana yambaye akajya mu bwangizi mu biyobyabwenge ayambaye kuko azi yuko iyo ayikuyemo ari ibibazo urumva ko sheriya ntahihuriye no gutinya imana noneho hari n'urundi rugo rero usangamo harimo kwa gutinya imana ariko ababyeyi badakomeye kuri sheriya ugasanga umubyeyi niwe ufata iya mbere mu gusukisha umwana udusuko twiza niwe umugurira twa bucikobo kubera ko ari agakobwa keja kaberewe agahungu akakambika ishati akahina udufuko akabona ko akana ke kaberewe we akumva ko ubwo umwana wa sari akaba anamwigisha idini ku musigiti cyangwa se afite mwarimu mu rugo akumva ari ibintu bihagije urumva aba bana bombi ntabwo bazakura kimwe mu muhanda hari uzaba afite ubumuntu muri we atikwiza hari n'uzaba afite sheriya ariko muri we ari umwangizi nta bumuntu ufite so rero ibyo byose urumva ko biterwa ku barivukiyemo biterwa n'amaboko yakuriyemo noneho rero kuri twebwe twagiye turyinjira akenshi winjira idini ufite ubwenge ni amahitamo bageze cya gihe cy'amahitamo ngewe njya mvuga ni kado ariko abantu ukiri aho ngaho hariho abantu batekereza kuvuga bati urugero nkawe ukuntu wambaye bavuga ati aramutse ayikuyemo umugabo yamwirukana ugasanga nyine tuzambaye hari impamvu niyo mpamvu atari ya mpamvu ya nyayo bavuga ati ni ukuvuga ngo baguhaye amahitamo ese bambajije ngo Sara mu by'ukuri hijabu urayikunda ku kigero cy'uko ubaye uri umwe gutya wayihitamo cyangwa se yambaye kubw'impamvu runaka urumva ni ukuvuga ngo rero ukuntu nahagusubiza ni ukuvuga ngo natwe twinjira idini turyinjira bitandukanye hari igihe ninjira idini kuko ari ryo nkunda kuko ari ryo rinzanye nkunda idini naho narindi nakundaga idini buriya mu buzima hari abantu bakunda idini hari n'abantu binjira mu idini noneho hari wa umuntu ukunda idini mbanze musobanure ni wa muntu wumva w'umufana ukuntu ugasanga ku idini ni umusinzi ariko yagera mu muhanda aho abantu bari kuvuga ko Muhamadi inyamaswa yamutaburuye induru zikavuga yasinze afite ibikomere afite icupa ashaka kubita umuntu urumva uyu muntu ni umunyedini
ariko nyamara mu idini ntarimo kuko nta dini rimwemerera kunywa inzoga. ngibyo. Yes. Noneho rero hano ntabwo rero tujya dushobora gutandukanya aba bantu. Noneho nanjye rero uje kwinjira idini ya kisilamu buriya biterwa n'ikinzanye. Bamwe muri twebwe twinjiye idini kubera abagabo. Iyo winjiye idini kubera umugabo wagera muri rwa rugo ugasanga wa mugabo rya dini rye rigarukira ku ngofero n'ikanzu, nawe ntaririmo. nawe wazanywe n'idini usanzwe uri uw'isi, icyo gihe nta dini uri bupuratike kuko wakarikwigishije ntaryo afite. Siko bimeze. Ariko ninjira idini mvuga ngo Sara yinjiye idini, yiga idini, none ni sheha ati none dore Sara ari gutanga ubutumwa bwiza kandi twariganye kandi twarakuranye, Sara turangana, why not njyewe nizira idini ntakora nka biriya Sara ari gukora. Ubwo urumva icyo gihe ninjira kubera yuko nabonye Sara yigisha, nkaba mfite inzozi zo kuwigisha nka Sara, ninjira mu idini nziga idini kandi ndikunde ari idini. Ubwo ni ukuvuga ngo ninkurikira idini nshaka kuryigisha, urumva ko ninaryiga nzisanga no kuri njyewe rigaragarira abantu. Noneho rero ninsanga ari rya dini ninjiye kubera umugabo, ubwo ni ukuvuga ngo umugabo wanjye ninsanga akabya ku gitambaro akambwira ati sheri ntusohoke muri inzu utambaye igitambaro, niba nsohoka ntambaye igitambaro tukagigira nzacyambara ntagikunze ariko nyambare. Ariko niba nsohoka ntambaye igitambaro akambwira ati ntarebe urasa neza, imisatsi yawe kuko waje ugasaza, kuko waserega Imana n'igafuru rahimo izatubabarira. Umva tayari ndambara ubusa, niho hahandi turi buvuge kuri ketchup uyu munsi none ashobora kuba yambara ubusa kandi abana n'umugabo w'umusilamu wanarivukiyemo, akambwira ati sheri ndega tuzicuza, urabona n'ibiguru byawe ukuntu bimeze, wallahi ngewe kugira ngo nzaranga njya kureba by'ahandi ntacyo bitwaye, rega idini takuwa hahona, sibyo? ubwo rero urumva ko niyo mpamvu ukwinjira idini kubiri, hari ukwinjira idini ukurikiye idini, hari no kwinjira idini ukurikiye wa mugabo. Wa muntu yakubera gisida, yakubera mubi, ya dini ugahita unayivamo ukanaryanga cyane. Kubera iki? Kuko idini wari mubonyemo umwizereramo, none ibyo wamwizereye musanze atari byo. Icyo gihe niba gukoshoni ya dini tujya tubumva barihita barivamo. Hari umukobwa wicaye ategereje ati uzaza wese, naza ari umuyehova tuzajyana, naza ari umudive tuzajyana, naza ari umusilamu tuzajyana, njye nta dini ndeba, sibyo? Hari n'abana uyu munsi none ari tayari kubana n'umugabo w'umukristo, ariko yakwibuka iwabo ko bari bite bamuca, akabyanga, atari uko abyanze ku mutima we kubera gutinya Imana, akabyanga kubera gutinya sosiyete. Urumva icyo kintu duhite tunagikomozaho, icyo kintu uvuze cy'abantu. Hariho abantu bashaka, urugero ugashaka umugabo mutabana neza, ugahita wanga idini, kenshi turakwiyamye, urumva, ugashaka umugabo kubera idini, yagerayo atakubera mwiza bikafekitinga idini, ukaryanga kurushaho. Kandi koko uya ni nayo reality. None se ni ukubera iki? Impamvu ni uko uryinjira waje hari ibyo umwizereyemo. Uzi impamvu ntabwo ari ku idini gusa, ushobora kuba wakunze umugabo wawe wumva ko agiye kukubera ijuru, noneho wagerayo ibyo wamutekerezagaho ntaba ari byo ubona, bigahita birangira kubera ukuntu akubabaje ukanga abagabo bose b'abasilamu, ukaba desi y'abagabo, ukanga abagabo bose aho bava bakagera, wajya ubona umugabo aje akubwira ukamubonamo wa wundi. Kubera iki? Hari ubwiza wari wizereye mu bagabo, mu bantu, mu muntu, none ubu mubuzemo, ugahita wumva uhuzwa mu bagabo. N'idini rero ikintu icyo ari cyo cyose cyatumye ukunda umuntu, iyo ugezeyo ukabona kontrere yacyo, byanze bikunze cya kintu uhita ucyanga. Iyo utareba kure uhita ucyanga, kuko hari ukuntu tutajya dutandukana umusilamu na isilamu. Ni nacyo kibazo tugifite muri sosiyete yacu uyu munsi. Isilamu ni idini y'ukuri ngenderwaho yakugeza mu ijuru, ariko se abasilamu cyangwa se bamwe mu basilamu iyo tubarebeyemo, ese koko ni idini y'ukuri itugeza kwa Nyagasani? Hano rero urebeye idini y'ubusilamu mu basilamu b'uyu munsi
idini ntabwo yayijyamo. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu haza ka kantu ko kwinjira idini kubera Imana, Yes. atari Kwinjira ukubera idini umuntu. kubera Imana rero turayinjira, ariko uramutse utayizi ngo uyinjire uyige. Twebwe turayinjira, tukinjira dufite ishyaka ryo kumenya Alhamdu. Bakacapu bakura baza Alhamdu. Noneho ngewe rya shyaka ryo gushaka kwiga Alhamdu bakamboneraho bakampana tawhid, bampa tawhid bakampa sira, bakampa fiqh, byose na Qur'ani nkayiga, sibyo? Noneho urumva ko nkagira gute, nkatangira nkaba ndungutse. Ariko umwana warikuriyemo agakura iyo amaze kumenya Alhamdu na Nasi na Faraka yumva bihagije, apfa kuba ahagarara ku musara akagira gute akabasha gusara. Noneho hari ikintu nagira ngo nkubaze, bisa wihangana uyu munsi waje ni ukubazwa, ni mwibazwa. Ejo bundi abashehe bacu baratwigishije, turi buvuga ku basilamu kuko turi abasilamukazi, ntabwo najya kuvuga iby'ubukristo, ntabwo ariho mbarizwa. Abashehe barigishije, bacira abantu imanza, baravuga bati abagore bose bajya mu mwito ni abangizi. Ni ukuvuga ngo bose, ndibuka hari umushehe wabivuze n'amarira aramanuka ararira. Ni ukuvuga ngo hari imani ngira ngo yari arimo, cyangwa se ngiye kugeza izi saha Ketchup, sinzi wenda wowe, njye ntabwo ndajya mu mwito na rimwe, ntabwo nzi ngo bigenda gute, ntabwo ndawujyamo ngo ndebe ukuntu bimera. Narabihigiye, ariko nyine mbura umuntu nyine umufata vuba vuba ngo njyane nyine njye kureba mu by'ukuri uwo mukobwa wawe njye kureba ni ibiki biberamo. Noneho baza kubishyira hanze, abashehe nyine bagaragaza nyine ibintu bibi bibera mu mwito. Nyine habamo ngo gutukana, habamo kudatinya Imana, habamo ni ukuvuga ngo niba babagore b'abakeba umugenzi we aza kubwiriramo undi, biriya bintu niko kuri koko. Umuntu izi saha umudamu tureba w'umusilamukazi afite n'umwana we, cyangwa se ari umukobwa ari umuntu, ntago ni ukuvuga ngo ibitekerezo nayo bifite byo kumva nshaka kujya mu mwito mbigabanye mu rwego rwo kugira ngo ngomeze ntinye Imana. Mu mwito haba ibintu bibi, ni kwa shitani nk'uko abashehe babigaragaje. Mbabarira unsubize icyo kintu. No, nyine tube honete, dukore ikintu yego. Ni ukuvuga ngo mu mwito, ibibi bibera mu mwito birahari, n'ibyiza biberayo birahari. Kandi kuri iyi si, mu kanya wambajije ngo ese uyu munsi wa none nihe hatari fitina? Uyu munsi wa none abo bamenyi bavuga umwito bakarira, sibyo? Bavuga ibibera mu mwito bakarira. Uyu munsi wa none ibivugwa mu buyobozi bwa Kisilamu, ibivugwa bikorerwayo, amazuru maribwa, sinzi ukuntu basubiranamo. Ejo bundi hari uwo numvisha avuga ngo bararugana. Uyu munsi duhita duca iteka tuvuga yuko muri RMC ibintu byacitse, ko nta wemerewe kongera kujyanayo isadaka nk'uko mbyumva na bamwe babikangurira abandi. Ese duhite dufata yuko ubwo ngubwo kujya mu musigiti nta kamaro bigifite, kubera yuko abashehe bari gutukana, abashehe bari kurya zuruma, bari kurya amaturo, bari gutwarana abagore? Ubu tuva inyuma y'abashehe bari kudusarisha, kubera ko twabonye yuko hari ibyo bakorera online, hari ibyo bakorera mu ngo z'abandi, batwaye abagore b'abandi bafatiwe mu maroji. Ntabwo ari byo, sibyo? Mu muntu, ahantu hose umuntu harimo kote ebyiri, harimo positive, mu bantu bose habamo abantu bose, mu bantu bose habamo abantu bose. Rero ni ukuvuga ngo mu mwito uyu munsi wa none ngewe uburyo ki bafata umwito nabonye bawufata nk'ikintu kibi, ntabwo ariko nge mbifata. Uyu munsi wa none abashehe bacu, niba twe turi kwihangana tugafumba amaso, tukabajya inyuma bafite amabi, kuki bo batatubwira bati mu mwito rero basi mureke kwifotora igihe muri kwinyonga, mureke gutukana, mushyiremo indirimbo nziza, murobanure indirimbo nziza zigisha zibafasha. Urumva ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none ntabwo turi bucike mu musigiti kuko twamenye ko abashehe basambana. Ntabwo turi bucike mu musigiti kuba wemerewe yuko umushehe utemera atagomba kugusarisha, kubera ko ntabwo umwemera. Kubera ko n'uwo nemera sinzi niba ari mwiza,
uretse kuba uyu munsi Imana iri kubashyira hanze tukabamenya uw'Imana itarashyira hanze se tuza akora ibiki. niyo mpamvu tuba tutagomba nyine like kumuciraho urwo rubanza kuko igihe cye wenda nawe nikigera tuzagira. Nemera ko Imana dusenga izi kurobanura. Niba uyu munsi twe dufata ibishyimbo byinshi ibiro 5 ukabishyira ku nkoko ukarobanuramo ibipfuye ukabishyira ku ruhande, nemera ko Imana dusenga ifite ubushobozi bwo kuba ndi gusarishwa n'umuntu mubi, ikaza igafata ibyanjye byiza, igafata n'ibya Sara byiza, ibya Fitari igafata ibyuriya byiza, ikabijyana nuko bifata. Cyane ko n'idini yacu iratubwira ngo dufite abamarayika bandika ibyiza n'ibibi. Ni ukuvuga ngo njye niba ndi inyuma y'umuntu usambana, sibyo ko abantu badusarisha se ni abamarayika? Ntabwo ari abamarayika. Udasambana ariba arya zuruma, utarya zuruma agira fitina, afitinisha abantu, ateranya abantu, utagira fitina arenga gufasha umuryango akajya gufasha iy'abandi, udafasha abantu mu rugo iwe ni inyamaswa, sibyo? Ubwo rero ni ukuvuga ngo njyewe uko mfata impuza umwito mu Busilamu, ngiye nabonye Abasilamu barabishyize ku yindi ntera. Rimwe na rimwe njya mbabwira ntubanze ibiganiro byarabuze, banze ibiganiro Korani mwarayitwigishije ikarangira, uyu munsi wa none Korani ikaba itakiri gukora, ahubwo hari gukora guhimana, mwumvishe mukomeshe. Kuko uyu munsi niba umuntu ajya no mu mwito, reka twemere ko ari icyaha, ariko ntabwo ari icyaha gikura umuntu mu idini, ku buryo nawe umufasha ubwangiza arimo ukajya kumutaranga nk'aho mu misigiti ugashyiramo ya mashusho bari kuvuga y'ubusa ukayashyira muri content yawe. Ibilisi yanteye iranganza, nawe ubishyize public. Twese nk'Abasilamu twemera ko Ibilisi afite imbaraga zo kudutsinda no kutunesha. Njye Ibilisi yankoresheje, nagiye mu mwito ndizihirwa, ndinyonga rwose ko nari nzi ko ndi imbere y'abadamu, noneho havuyemo umunyantege nkeya unyanga mu bundi buzima, afashe bya bintu nari ndi kwinyonga imbere y'abadamu arabiguhaye, nawe ugiye ngo kunkomesha ubishyize kuri YouTube yawe kugira ngo ubone amafaranga. Iyi niya ugize nimbi kurusha njyewe wagiye nzi ko ngiye mu badamu bagenzi banjye, nubwo nakurikiye wa muziki ukurikirwa n'ibicucu n'ibigoryi nk'uko Korani bivuga, ariko uyu munsi wa none umuziki uri hanze ya ibada. Sibyo, umuziki uri hanze, uri mu buzima busanzwe. Buriya byakabaye biba umuziki twawinjije muri ibada. Noneho rero niba uri hanze kandi ukaba ari mubi, ni ikintu sometimes nareka nkakireka Rayishaya nimugoroba, wowe ugasigarana pasite yanjye, ugasigarana ibyo nakoze mu buzima busanzwe bwahise, kandi atazi warimutse kera. Namaze kwimuka, namaze kuwuvamo, hanyuma cya kiganiro urajya kukimana, uragisiba, kandi njye namaze kwicuza ku Mana yarambabariye. So rero umwito ukuntu uri gufatwa muri sosiyete ya Kisilamu ntabwo aricyo kibazo dufite. Ariko nyine urumva ko haberamo ibintu bibi bavuga by'abakeba, ntabwo bikibamo. Nta mukeba kuri ubu ngubu ufite umwanya wo kujya guhangana na mukeba we mu mbuga y'umwito. Kera umugabo yagucaga inyuma akabiguhisha, yabiguhisha ukazabimenyera mu mwito, amakuru ukayasangamo, wayaga kubera ko utabyakira, mukarwana mugatongana. Uyu munsi siko bimeze, umugabo wawe araca hanze araguca inyuma, mukeba wawe wabipostinge bari gusangira bari kurya, ntabwo bisaba iby'umwito, ntabwo bigisaba umwito, sibyo? Rero numva umwito ngiye ku bwanjye mu buzima busanzwe, ngewe nka Jeanne, ntabwo ari ngewe nk'umwarimu, ntabwo ngirisha ababashije kuwureka. Ni byiza kubera yuko ntabwo ari muri iyi bag, ubiretse nta kibazo wakwandikirwa, ariko n'ubirimo bimucira urubanza kubera ko umwito ntabwo aba yagiye muri shiriki. Ubwo twakwigisha nk'iki? Ni iki kintu ngewe nakwigisha ni uko uyu munsi wa none principe ngenderaho, ndavuga ngo ibyo ari byo byose ku bwa Rasulu hariho igihe cyo kwishima, hariho n'igihe cy'akababaro. Ese ku bwa Rasulu bishimaga bati? Ngwino bimbwira ibyo bishimaga bafite, nanjye mbikurikize. Niba ntabyo mu gace mvukamo, mvutse nsanga ba mama wanjye bishima gutya, none nanjye niko ndi kwishima, sibyo? Ubwo Imana yayindi dusenga niyo nzasenga kugeza mpinduriye amateka. Erega uyu munsi wa none hari abantu twari dufite mu kibuga banyongaga bakagera hasi,
ariko uyu munsi imitsi n'amaguru bafite na rubaga impande ntibiri kubemerera kunyonga, ubu bari kuri tasbihi mu rugo, mashallah. sibyo? Ni iherezo ryiza. Twagira ngo tubwire keca twagira tubwire abantu ko dufite part 2 y'iki kiganiro kuko amasaha yadufashe turi ntago kamera iri kubikora neza, sinakubwiye ngo ishusho